Yes, ashimwe maramutse neza mwiriho neza uyu numunsi wanjye uyu numunsi wawe reka dukomeze gufatanya gusoma ijambo ry'Imana mora nkwinginga kugira ngo biguhindukire ubuzima ntago waba umukristo ushikamye ntago waba umukristo ugwije imbaraga uca mu bihe byose atanamutse urukundo akundana n'umwami rutagabanutse atari umukristo ufite ijambo ry'Imana rigwiriye mu mutima we rero ntago umuka weraza ngo ari duterekeremo ntago bikorwa mu buryo bw'igitangaza dufata umwanya wo kurisoma no kuritekerezaho cyangwa kuri meditaho nkuko bimenyerewe kuvuga no kuvuga ngo nkaritekerezaho ndaho kugeza igihe ryinjire mu mutima wanjye rikagenda rihindura imitekerereze yanjye imitekerereze nandujwe n'iby'isi ndandujwe n'ibihe nandujwe n'akaga n'imibabaro bitandukanye be muri isi ijambo ry'Imana rikagenda rigahindura ibyo byose nkibona nk'uko Imana imbona nkabasha kuvuga imvugo Imana yifuzaga ko navuga kandi nka umukristo ushikamye kubera igitekerezo cy'Imana kiba gituye muri njyewe rero reka dukomeze gufatanya gusoma ijambo ry'Imana kandi nawe biguhindukire ubuzima ntiwumve utu tuvideo gusa tugufiya ngo wowe ntufate umwanya wo gusoma umwanya wo gusoma byibuze igice cya Bibiliya ku munsi ibyo ni bikeya birashoboka ko umuntu yanabirenzaho kandi ukagenda usoma nk'udasoma ikinyamakuru aho ugenda utinda kuri buri jambo kugira ngo wumve icyo ribwira ubugingo bwawe tugiye gufatanya rero gusoma urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abikorinto mu gice cyaho cya mbere ndasoma umurongo wa gatatu n'uwa kane arambwira ngo hashimwe Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo nasi ari nayo data wa twese w'imbabazi ni Imana nyirihumure ryose iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone ko duhumuriza abari mu makuba yose tubahumuririsha ihumure twahawe ni Imana uyu murongo wa gatatu watubwiye ngo ni Imana y'imbabazi kandi ni Imana nyirihumure ryose muri isi hamwe ibintu byinshi bihungabanya bibabaza bitesha umutwe rwose umuntu akumva agiye gupfa umuntu akumva arabihiwe muri urugendo ihumure ry'ukuri ritangwa ni Imana ngo ni Imana nyirihumure ryose bongeho ryose n'uvuga ngo Imana ishobora muriza muri buri kintu cyose cyaguhungabanyije uko cyaba kimeze uko ariko kose uko cyaba kiremereye uko ariko kose hari ikintu kikwikubitaho ukumva rewe wa mbere ukumva n'ubwa mbere cyumvise ukumva ni ikibazo kikuguye ukumva ubuze n'ububaza kuko abubona wajya kubaza abategeze bahura n'ibyo wahuye nabyo ariko biriya tugiye ngo ni Imana nyirihumure ryose ifite imbaraga zo kuguhumuriza ikintu giteye agahinda nuko rimwe na rimwe Satani yateje kubabara mu buzima bw'umuntu ateza n'umutima kumva ko Imana ariyo guteje ibyo byago Imana ntabwo iteza ibyago ibi byose bituruka kuri Satani rero ihumure dukeneye kandi rikwiriye kandi rihagije ni ihumure duhabwa n'Imana kandi Imana ifite izo mbaraga ariko uyu munsi umwami Imana guhumurize mu byo mu byo ahuye nabyo mu byo gihagazemo uyu munsi ibyakugezeho yewe n'ibindi bizakugera kubera ko tukiri hano mu isi hanyuma ku murongo wa kane havuze ngo Imana iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tumara guhumurizwa tubashe guhumuriza abandi irya humure wakiriye riva ku Mana birya washoboye wabikoresha kugira ngo uhumurize abandi warabihawe Imana iguhe humure runaka igwa gutsinda ikibazo runaka n'ikigeragezo runaka iguhe imbaraga zo kubyihanganira warabihaye kugira ngo nawe uzahumurize abandi ntugarukire aho ngaho ngo witungire humure ry'Imana ubyihorere ku murongo wa munani aravuga ngo bene data ntidushaka yuko mutamenya amakuba yatubereyeho muri Aziya ko twaremerewe cyane kuruta ibyo dushobora ndetse bigatuma twiheba ko tuzapfa uyu murongo icyo nyigisha binyereka ko Pawulo atigeze yigira umuntu wahatari cyane ni ukuvuga ngo nubwo ari umuvuga butumwa nubwo yakurikishwaga n'Imana ibimenyetso n'ibitangaza ariko yakomeje kuba umuntu kandi ubu bumuntu bwe buratwigisha ni ukuvuga ngo kubakorera Imana kuba yarihaye Imana bimaramaje ntabwo bivuga ko ari eparinye kubikuma kuba n'ibyago biba muri iyi si nawe byamugeraga nk'uko bigera kubandi ndetse aravuga ngo byababereye byinshi cyane ngo bumve batabasha kubyihanganira ngo kugeza aho bihebye bakumva bagiye gupfa ariko ntacyo baba ivuga ngo ibyago n'amakuba ni rusange ku bantu bose abakorera Imana mu mbaraga yaba bakoreshwa n'Imana ibimenyetso n'ibitangaza nabo bafite amakuba yabo ariko bakomejwe n'umwami kugira ngo bashe gukomeza abandi nk'uko Pawulo arimo abivuga ku murongo wa cumi ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora ku muntu mukuru wese ufite imyaka yigiye hejuru hari ibyago n'amakuba waraciye mu kirego udatuye kuri iyi si hari ibintu Imana iturokoramo tubona byari birangiye hari abo yavanye mu rupfu ikakuvana mu mpanuka ikakuvana imbere y'urupfu ikakuvana imbere y'ibintu wabonaga bikurangiranye neza ubuzima busa nk'aho buheze wumva ibyiringiro bishize ngo ariko Imana yaturokoye urupfu rukomeye gutya nanone umunsi iracyaturokora kandi twiringiye ko izakomeza kuturokora rero ntabwo Imana izagusiga hagati mu rugendo wagize amahirwe kuba warayizeye komeza umwikomezeho kandi niba utarizera Kristo utaraha Yesu ubuzima bwawe mukingurira umuryango yinjire akubera umwami n'umukiza uzagira amahoro menshi ntabwo rero Imana izagusiga hagati mu rugendo uzahore wibuka ibyo yakurokoye byinshi bikomeye bikwiringize ko n'ibindi bikomeye iri bubikurokoremo ugire umunsi mwiza ugendane n'Imana ugende ugize imbaraga umunsi ku wundi nicyo data akwifuriza urakoze.